Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka umugore we, bagira ikibazo cy'urubyaro. Umugore abaho yarishwe n'agahinda kubera kubura urubyaro. Nuko bukeye Imana iramubwira iti: "Uwaguha akana wazamuhemba iki?" Umugore asubiza Imana ati: "Namuhemba ibyo ntunze byose." Imana nayo iramubwira iti: "Genda utereke amata maze uyasangire n'umugabo wawe. Numara kuyanywa uzatwara inda, uzayibyaramo umwana w'umukobwa, maze uzamwite Muzirazuba. Ntagakorwe n'izuba, ntakegere n'umuriro." Umugore aragenda akora uko Imana yabimubwiye. Anywa amata, bukeye aratwita, abyara umwana w'umukobwa. Nuko umwana aba mu buriri, nyina ntamubone na se ntamubone. Umwana abaho nta muntu n'umwe umuzi. Hashize iminsi, bukeye sinzi uko abaturanyi bamenye ko mugenzi wabo afite umwana w'umukobwa. Bidateye kabiri, umusore arikora ngo aje gusaba uwo mukobwa. Araza, arasuhuza, baramwikiriza, bamuha ikaze, aratambuka agera mu mbere, nuko aterura ikiganiro, arababwira ati: "Nari nje gusaba umugeni." Ise w'umukobwa aramubwira ati: "Umugeni nzamuguha, ariko niwemera kumurinda izuba no kumurinda kwegera umuriro, akaba mu nzu gusa kandi ntasohoke." Nuko umuhungu muzima nawe arasubiza ati: "Ibyo ni ibidashoboka." Arangije arigendera. Nuko hashize iminsi haza undi musore, nawe bimera kwa kundi. Bishyira kera biratinda, haza kuza umwana w'umwami, aza asaba umugeni. Ageze mu rugo, se w'umukobwa aramusuhuza, aramwakira, baricara baraganira. Nuko umwana w'umwami nawe aza guterura ikiganiro, aravuga ati: "Rero cy'ingenza muri uru rugo nari nje kubasaba umugeni. Namenye ko mufite umwana w'umukobwa mwiza kandi warezwe neza witonda." Nuko se w'umukobwa arangije amubwira nk'uko yabwiye ba bandi bose. Umwana w'umwami arasubiza ati: "Icyo mpfa ni uko munyemerera umugore mukanshyingira, nta kindi nagira ngo nkorere." Nuko se w'umukobwa arangije arabyemera. Nuko imigenzo ya kinyarwanda irakorwa, biratinda, igihe kiza kugera baza gusaba, barangije baranamushyingira. Umugeni aragenda abana n'umugabo we atamubona, na nyirabukwe na sebukwe bose ntago bamubonaga, kubera ko ntiyasohokaga ngo ajye ku zuba, kandi nta n'ubwo yegeraga umuriro. Nuko umugore abaho. Hashize iminsi, umugore amaze kubyara karindwi, sebukwe aba amaze kurambirwa rwose no kutamenya isura y'umukazana we. Arangije asigara ashakisha uburyo bwose bushoboka yaza abona isura y'umukazana we. Umunsi umwe umugabo na bagenzi be bazinduka bajya guhiga. Nuko sebukwe, kubera amatsiko yari yaramwishe, araza yinjira mu nzu aho umukazana we yari ari, aramwinjirana, aramuhamagara ati: "Mbe Muzirazuba wa Ruzenge, nta mazi wampa?" Umukazana arangije amuhereza inzoga mu gacuma, arayinywa arayimara. Sebukwe hashize umwanya arongera aramubwira ati: "Mbe Muzirazuba wa Ruzenge, nta mazi wampa?" Umukazana biramushobera, afata amata yari hafi aho ngaho mu nkongoro, ahereza sebukwe. Sebukwe arayanywa arayamara. Nuko hashize umwanya nanone sebukwe arongera ati: "Mbe Muzirazuba wa Ruzenge, nta mazi wampa?" Umukazana amuhereza amazi mu ruho, undi arayanywa. Nuko Muzirazuba arumirwa, yuhagira umwana we, aramwambika, arangije arakenyera, aramuheka. Nuko arangije avugira ku buriri ati: "Ye bahigi, ye bahigi, bagiye guhigira mu ishyamba rya Manyinya na Magagi, ziri mu ndiri, zirimo ndikiriza. Iso namuhaye imana y'inkoko arayanga, amuhaye inturire arayanga, ngo arashaka Muzirazuba wa Ruzenge. None muze mbarage ngende." Muzirazuba arururuka ava ku buriri, asohoka avuga ayo magambo kugera mu muryango aho sebukwe yari amutegeye, agira ngo amubone. Nuko sebukwe amaze kumubona, arangije aramubwira ati: "Subira mu nzu umugore, ni wowe nashakaga kubona none ndakubonye." Umugore ntiyasubira mu nzu, akomeza kugenda ahamagara umugabo we kwa kundi agira ati. Ye bahigi, ye bahigi bagiye guhigira mu ishyamba rya Manyenye na Magagi, ziri mu ndiri, zirimo ndikiriza. Iso namuhaye imana y'inkoko arayanga, namuhaye inturire arayanga, ngo arashaka Muzirazuba wa Ruzenge, none muze mbarage ngende. Nuko ise arongera aramwinginga aramubwira ati: "Mugore mwiza, mukazana wanjye, ngera ugaruke mu rugo." Muzirazuba aranga, arakomeza kugenda ahamagara umugabo we. Nuko ageze ku gicaniro atangira kurigita. Igihe umugore yahamagaraga umugabo we, umugabo yumvaga umutima udiha. Arangije abwira abo bari kumwe mu muhigo ati: "Nimuze dutahe, ndumva nta mahoro mfite." Nuko barangije baranga, banze ko bajyana nawe arabasiga, kuko yari abuze amahoro mu mutima, ngo basigare aho ngaho bonyine. Nuko ageze hafi y'urugo, agihinguka mu irembo, abona agasatsi ko ku mutwe we kararembera karigita mu butaka. Nuko aragenda yitura mu buriri, abayo ntiyarya ntiyanywa, agahinda karamuzonga rwose. Ariteka aratakamba ati: "Mana y'i Rwanda, icyangarurira umugore wanjye we!" Nuko hashize iminsi Imana iramusanga iramubwira iti: "Nkuzaniye umugore wawe wampemba iki?" Umugabo arayisubiza ati: "Uzajyane ibyanjye byose." Nuko Imana iramubwira iti: "Itegure utumire bene wanyu n'ab'iwabo w'umugore wawe, maze nzakugarurire umugore wawe." Nuko igihe kiza kugera, umugabo yateranije imiryango yose, ari ab'iwabo w'umugore ari n'ab'iwabo w'umugabo, yabateranije bose, agiye kumva yumva Imana iraje iramubwira iti: "Nguyu umugore wawe ndamukuzaniye." Umugabo amwakirana ubwuzu, arangije arishima cyane. Nuko Imana irangije ibwira Muzirazuba iti: "Kubera ko wanyumviye ukagamburuzwa n'abantu, noneho ndakurekuye, ndakubohoye, ujye ahagaragara guhera none, ugushaka wese ajya kureba akubone." Nuko kuva ubwo ngubwo ntiyongera kujya yihisha. Sinjye wahera hahera umugani.